niba hari ikintu kigoye kibabaje kinatumye abantu batizera Kristo babona ko abantu b'abakristo ari ibigoryi reka nkoreshereje dufite igitutsi ku bantu batizera batize imana batayumva kuko bavuga bati aba bantu batinze kuri iyi misozi ngo bategereje ngo imana imbwire nzarota nzagira gute ariko reka babwire ko ni imana zivuga ari nyinshi bakuriye kumenya imana zivuga ko nabwo ari nyinshi ibyo abantu barabizi abatabizi bagomba kubimenya imana zirahari ariko hari imana data wa twese imwe ko kubahenda henda ndetse no kubabeshyabeshya buryo kinyuma kirirukana cyane kandi abantu bagikurikira ari benshi kigira abafana ariko kandi gitsindwa vuba nabwo kiramba ku isoko so rero nuko bimeze abantu baraho ngaho bategereje ngo imana izabashakira imana izabahitiramo no turabashuhuje abakunzi ba Ihumure TV n'uyu mwanya mwiza tugiriye umugisha wo kongera kubana namwe kandi natwe muhari turabafite ariko mudahari natwe ntago twahaba mu yandi magambo rero reka tubakire turabasuhuje aho muherereye hose mu bice byose mu mpande zose mu mirimo yanyu itandukanye akazi kose waba urimo reka tukubwire ngo Uwiteka aragukunda akwitayeho kurusha abandi bantu bose bagukunda erega ni kwihumure tugomba gutangira tuvuga abantu kutubabwira ko ihumura ari ryiza mu buzima bwacu mu buzima bwa buri munsi reka nkubwire wowe urushye wowe ubabaye wowe uremereye reka nkubwihe keya wowe wabuze uyiguha reka nkubwire ngo Uwiteka aragukunda wabuze wakubwiye nabi umenye ko ari ugomba kukubwira neza nta nubwo abantu bose bakubwira neza ngo bikunde ariko ndagira ngo nkubwire ko hari Kristo ukwitayeho uguhumuriza ibihe byose aha tudatinze rero imbere hano kuri kamera murabona ko turi kumwe n'umugabo w'Imana umugabo usokoje neza umugabo w'inzobe nziza umugabo ahantu hose kumupira mu kwisaha ya mbese ni ibintu bikomeye cyane hanyuma rero reka dutangire tumbakire Yesu ashimwe umukozi w'Imana ahimbazwe cyane nge nitwa Daniel Savinson nanje ni Pastor Janvier ndakwishimiye cyane amavuta y'uwo pastor ariko nanje nzayabona ra uyarimo uriya kuba pastor si titre ahubwo ni inshingano yo kugira abandi bera role model cyangwa abandi uyobora yego kandi ukabayobora neza so rero buriya ahantu uri ku musozo uriho nawe uri umupasteur amen urasa neza ngira ngo umaze mu minsi ushobora kuba umaze nk'amasenge umaze nk'iminsi 70 y'amasengesho asenga buriya rero amasengesho Yesu yaravuze ngo musengo budasiba tuyahoramo ntago ari ngombwa kwihiriza ngo wange kurya ushobora no kurya ari kuri gusenga yego gusenga n'ubuzima yego kuko ushobora kwihiriza cyane ukitera n'igifu yego kubera ko ibintu byose bikorwa mu bwenge yaha biravuga ngo amaze kubatizwa ajyanwa n'umwuka mu butayu amaze gusenga abana kugeragezwa na Satani yego bivuze ngo umwuka rero yakujyanye mu masengesho ni sawa ariko ntago giye cyose ntekereza ko yajyaga mu butayu aha ukoze hasu nke unyibutse buye reka tuganire ku nsanganyamatsiko abantu benshi badashobora kuba bari bugumve kimwe natwe ariko reka tuvuge ngo kubera iki abantu bo mu rusengero cyangwa bitwa barokore ibintu byose 90% ni cyangwa ni 9 babikora mu mwuka ubuzima bwose umwuka no kurongora ni umwuka no kubyara ni mu mwuka ni gutereta ni mu mwuka ni kujya kurya ni mu mwuka ni restora ni mu mwuka ni nguhamagaye mu kiganiro ndabanza nsenga umwuka mbwire uyu mwuka aba mwiri abantu birirwa mwabantu mwirirwa mubwira abantu mwuka ibintu byose mwuka ibi bintu ni ibiki ibintu byose bikorwa mu mwuka in fact rwose ubajije ikibazo cyiza kandi buri muntu wese ashishobora kugira icyo kimufashaho mu gusobanukirwa buriya umuntu agizwe n'ibice bitatu yego nkuko bavuga ngo umutwe igihimba amaguru n'amaboko ibyo ni muri science cyangwa se biology niko wenda bimeze ariko niko bimeze kuko no mu mwuka umuntu agizwe n'umwuka
course ubugingo n'umubiri so iyo umuntu rero yatinze mu mwuka akavuga ibyo umwuka biragira bishobora no kugira bikabicyuka bitari umwuka kubera aba yabuze ubwenge ubwenge bukontrola byose rero umuntu akwiriye kuba mu mwuka akamenya ko agizwe n'ubugingo intellect cyangwa se emotions cyangwa yes uburyo umuntu yiyumva hanyuma akamenya yuko n'umubiri uhari ukeneye kwitabwaho umubiri urarya umubiri urambara umubiri ugira hurara ugomba kugenda so ibyo rero byose abagomba kubyitaho iyo atabyitayeho abayirengagije so umuntu rero kuvuga ngo agiye kurya mu mwuka ibintu byose ngo baramutumiye kujya kubwiriza ngo nzabanza mbwira Imana ngo ibinyemerere ibyo bintu ntagari byo Daniel rero buriya rwose nange biranje gutumira umuntu ngo azavuga ubutumwa bwiza nicyo twahamagariwe ugasanga ahise avuga ngo ndabanza nje kubisengera kandi already Yesu yaravuze ngo nuko mugende mubwiriza baremwe bose ubutumwa bwiza ndi kumwe namwe nimugende iyo mutagiye hari bidakoreka ariko iyo wagiye hari bikoreka so rero ntabwo biriya bintu aba ari byo abantu ariko bihita binyereka level y'umuntu ni maturity ni uburyo abantu baba badakuze kuko ijambo ry'Imana ryigisha umuntu ubwenge ngo rihabaswa kujijuka rihabaswa kujijuka rero haba harimo ubwenge bukeya haba harimo kutagira ijambo ryimbitse haba harimo buriya hari abantu basoma ibice bikeya barangiza akaba ari byo bashyira mu go akaba ari byo bagenderaho ariko bakwiriye gusoma ijambo bakiga ijambo bakigira kuba babanjirije bafite inararibonye cyangwa se bagendanye n'Imana bagendana n'Imana neza bityo bikabafasha kugira ngo basobanukirwe ibintu byinshi Murakoze cyane. Ahangaha tuze twibande hari ibintu nange ntajya nemera. Abantu baduteze amatwi n'amaso ntemera. Aho kukubwira ko ntabyemera ntago mbyemera nawe nibuna bikora ntago uri mukuri. Umubiri ufuze ikintu cyiza cyane. Abantu tujye tumenya ko umubiri ari icumbi ry'umwuka. Kandi umubiri niho niwo ibyo byose byubakiye. Nimwo byubakiye. So kubera byubakiye mu mubiri rero uyu mubiri niwo kwitabwaho cyane. Uyu mubiri ugomba kwiga, uyu mubiri ugomba kwitabwaho, ugomba kuvuzwa, uyu mubiri ugomba gukora siporo, uyu mubiri ugomba gukora ibyo waremewe gukora kandi Bibiliya iravuga ngo imibiri yanyu ni insengero z'umwuka. So urumva umwuka niho akorera. Yakorera umubiri utariho n'umwuka ntiwaba. Ntibishoboka, ntibishoboka kuko umwuka aba umwuka nyine. Noneho rero umubiri udahari umwuka aragenda ntabwo bishoboka. So uyu mubiri ahubwo navuga ngo nkuko umuntu agizwe ngo na 75% kw'ijana izite bitatu bya kane by'amazi mu mubiri wiwe niko n'umubiri nawo mwese buri uyu mubiri ni ukoze ibintu byinshi cyane so niyo mpamvu akenshi usanga abarokore batawitaho batawutinda bakita mu mwuka gasanga ibintu byose yatwaye kandi akenshi na wa mwuka atari wo ari kugendera kuko umwuka uzana ubwenge mwuka iyo wagendanye n'umwuka ugakorera mu mwuka bibyara umusaruro mwinshi cyane mu buryo bw'umubiri ahubwo abantu bagendera mu mwuka w'idini bagendera mu mwuka w'idini umwuka w'idini rero urazezengeza ariko umwuka wa Kristo uzana ubwenge no kujijuka ugutwara ku rundi rwego urakuzamurika kugeza kure uko bimeze icyo rero ushaka kuvuga pastor ufasha abantu nk'abayoborwa abantu igihe cyose bagukorera ibintu mu mwuka ugasanga babuze ubwenge kugeza igihe cyose akavuga ngo ngiye kusaba ngiye kumva ibintu n'umwuka ndabikoresha umwuka noneho ukibaza neza umubiri we ubwenge umwuka w'Imana utanga ukorera mu bwenge kuko ni Imana yaravuze ngo yubuze ubwenge ndakureka kandi umwuka twibuke ko ari igice cy'umwuka kitaboneka kidafatika niko kuri ariko ubwenge umubiri niwo uzagundi uzajya kwishura niwo uzamenya cyane birababaje
kugira ngo ufate umuntu agiye mu ishuri agiye kwiga amara imisi 20 cyangwa 10 ari kwiriza ubusa ntiyagiye muri classe ntiyafashe note yajya gukora prep cyangwa yajya gusubira mu masomo agahita asinzira agasinzira nyine nta kintu ngo umwuka ngo azabikora aba bantu koko ntago bari mu buyobe uko nokuyoba cyane erega abantu barayoba idini buryarira yo by'abantu abantu bakunda kuyoba kandi abantu bakabihorera kubera attendance yabo cyangwa babona bakunda kwatendinga ariko bakayoba babareba bakabihorera ibyo bintu ni ikibazo gikomeye buriya byagiye binatugiraho ingaruka buri uziko kera mbere numvaga gukizwa bihagije kwiga ntacyo bimaze kugeza ubwijwi ryambwe ngo uje kwiga eh ngiye nge kwiga ntago nagiyeho kuko harabona bibonanye nagiyeho kubera umwuka yandurushije imbaraga kubera icyo yashakaga kuzangezaho wenda none ja kwiga kubisezera ntago nabyita nisezerano by the way kuba abantu bose bariga eh ahubwo nge kwiga kuko yanjijwe nyina ati genda uje kwiga njayo nubwo nabanje guhuriramo n'ibibazo byinshi cyane ariko byose bwa bwenge bw'Imana no kugenda wica umwuka w'idini ahubwo wemerera umwuka wa Kristo akaba ari uyobora ubuzima bwawe ugenda wova kaminga challenges nyinshi so rero twigishijwe ibintu byinshi cyane by'imyambarire kwigishwa uburyo ugomba kwitwara kwigishwa utuntu twinshi twa doctrine twinshi cyane abantu rero batugenderamo cyane bakagendera muri ibyo ngibyo ugasanga babitinzemo bikabaniga bikabaheza hasi noneho nibyo byibyo uvuze umwana ari ku ishuri yoherejwe ku ishuri akwiriye kugenda akiga akazana amasomo amanota meza kwe twumvaga ko nyine amanota wabonye ari ay'Imana yaguhaye abantu benshi buriya bakunda kuvuga ngo ni Imana yabyemeye ni Imana yabishatse ni Imana yabikoze ni Imana ariko se koko mu byukuri ntabwo ari Imana yabishatse ntabwo ariko Imana yabishatse ubundi mu gitondo nabaze ndi kuvuga ku mbaraga z'ijambo ry'Imana ijambo ubundi ni fact ibintu byose Imana yabishyize mu ijambo ibintu byose Imana yabishyize mu ijambo urushako rwiza ruri mu ijambo kuko Bibiliya iravuga ngo nta handi wakura umugore mwiza cyangwa umugabo mwiza ni ukuba wubaha Imana umukura ku Mana nyine ugomba kuba inshuti y'Imana kugira ngo uzabone wa muntu noneho ibya business ibya politiki ibintu byose birimo mu ijambo ry'Imana biri Imana yarabitanze akenshi dutakaza umwanya wacu turi kwirukanka ku bintu bita twamaze guhabwa tubifitiye uburenganzira ariko turi gushaka kujya gushaka ibintu tubishakira handi hino gushaka ibyo dufite wari wabona umuntu ataye hano akagenda akavuga ati hano ntago biri gukoreka reka nje gukorera business Uganda cyangwa Kenya yagerayo ugasanga kubitetse cyane kurusha hano kandi hano yarahafite uburenganzira ariko uburenganzira ntabubonye yagiye gushakira umugisha awushize bikaba ngombwa kwagaruka yagaruka kandi akabona itandukanye buriya ubutaka Imana yagushyizeho ubutaka uriho ubwo hariho umugisha wawe uteretseho uwo mugisha ni Imana nishaka kugira ngo ikwereke n'ahandi hantu hari umugisha wawe yagutwara nibyo ariko ahandi Imana igushyize niho hari umugisha wawe so rero ibintu byinshi turabifite igitangaza cyawe urakigendana Imana yabwiye Mose iti ufite iki Mose ati mfite inkoni none ze igikarekose iyo nkoni wayikoresheje warayikoresheje imbere ya Farawo wabonye icyo byakubyariye nubu wayikoresheje ukareba umusaruro ikuzanye kuko yarabwiye abantu ati mukomeze mugende noneho ariko abona bya bindi ababwiye ntibisohoye nawe ngo atakira uwite ku iteka atari ko nawe koko ugize kwizera gukeya ntago bizi ko ibyo ushaka biri muri wowe muri mu maboko yawe muri iyo nkoni nabitsindagiyemo arangije arambura inkoni inyanja iratandukana barambuka baragenda so buriya rero ibintu byose Imana yarabifashe bushyira muri twebwe ahubwo it's up to us ni twebwe two kugira ngo tumenye ni gute wakoresha potential iri muri we ni gute wakexercisinga imbaraga Imana yashyize muri wowe ni gute wakoresha opportunity Imana iguhaye ni gute wakoresha igihe cyawe so rero ibintu byinshi abantu bajya kubishakira ku musozi ngo gusenga gusa ugasanga umuntu ya developinze gusenga arasenga amasaha menshi amasengesho ibintu byose mu masengesho akabura umwanya wo kujya gukora insengero zigifunguye cyane wasangaga guhera ku wa mbere kugeza ku cyumweru biriya bintu buriya nabonaga abantu babikoraga nk'abashumba babikoraga ari abagome cyane bariya abantu ni ubugome byarababazaga umutima wanjye guhera ku wa mbere uri gusengesha abantu kugeza ikindi cyumweru 40 bayivuyemo ubashyize muri 70 uko ni ukwikunda
ni selfishness. Yeah. Ibyo ntago Yesu yabigushimira. Kuko abantu bagomba gusenga ni byiza. Ariko bakamenya bakajya no gukora, bakagira umwanya wo kujya gukora. Hari n'uburyo bwo gusenga. Hari n'uburyo bwo gusenga. Abantu iyo basenga bagomba kwigishwa ni gute nasenga. Kuko amasengesho yawe ashobora kuba successful cyangwa se akagira inkomyi. Yagira inkomyi kuko utazi ibyo ukuri ukwiriye gusenga kugira ngo amasengesho yawe asubizwe. None se ugiye gusenga wasize ugiriye nabo umugabo wawe cyangwa umugore wawe cyangwa abana bawe. Ntiwujuje inshingano zawe. Ufite umuntu wirengagije uramenye ibyo kurya uturanye n'umuntu waburayi wabwiriwe. Ibyo ngibyo wirengagije abakene kandi ijambo ry'Imana ritubwira kutirengagiza umukene n'indushye ikongera rikavuga ngo n'ujya gusenga mbere gusenga ukiranure n'ukure ehe aho niho ngeze ijambo ry'Imana muri Mateo 6 harabivuga neza uburyo Yesu yigishije abantu ngo nimusenge muzavuge gutya na gutya ariko mugiraho muvuge ngo tuharire imyenda yacu nkuko natwe tuyiharira abayitubereye cyangwa se muri Bibiliya ntagatifu ngo tubabarire ibicumuro byacu nkuko natwe tubabarira abaducumuye none se uragiye ntubabarira ntambabazo ugira harabo washize waziritse ujya no kubasengera uti mana bahane ukuzirika iby'abandi nawe iyawe barabizi birazirikwa mu isi y'umwuka kuko icyo biba nicyo usarura icyo utanga nicyo kikugarukira noneho rero ugasanga abantu ntibazi gusenga n'abantu baraho bahirimbiye mu isi y'umwuka ugasanga ni indushyi zo kubabarirwa ahubwo n'uwo mwuka ntibanawurimo ahubwo bari mu buyombe mu cyuka kiraho ngaho cy'ubuyombe yego noneho ugasanga na pasteur wenda sometime ahantu bijya bibaho ugasanga ntabitayeho ntari kubabwira ubundi kintu cy'ambere wakabaye umenya ngo uyu muntu ndamwigisha mu mwuka ahagarara neza mu bwonko bwe ubugingo atekereze agira imitekereze ikuze kuko ijambo ry'Imana rirakuza umuntu kandi icya gatatu ubuzima bwe tugomba kugira icyo tubukoraho niba ari umukene turamufasha niba atiga turamushakira opportunity yo kugira ngo ajye kwiga tumushakira inzira zishoboka zose ibyo rero urusengero ruraho ngaho rutabyitaho ruba rurimo rurati nyuma yahuye kuko ubundi iyo dusomana ubundi by'isengero idini y'ukuri ntabwo ari izingizi ahubwo nifashe mfubye n'abapfakazi ni ukuvuga ngo iba yitaye ku mibiri y'abantu so rero ibintu byinshi bigomba kugenda ibintu byose bigomba kugenda bijya mu mwanya wabyo igisha abantu ubigishe bikora ku mpande eshatu nujya ku bugingo ukirengagiza umwuka azaba ari ikibazo nujya ku mubiri ukirengagiza umwuka azaba ari ikibazo ita ku mwuka wite ku bugingo wite no ku mubiri kuko ibi byose bituye ku mubiri aho ngaho uhatinde cyane igisha abantu uko bakwiriye kwambara kwambara igisha abantu nuko babona ukuntu bambara igisha abantu uko bakwiriye kubaho kandi bakwiriye kurama igisha n'abantu ukuntu barama nabyo birashoboka ko hari igihe umuntu akemyuka atari igihe cyo gukenyu cyo kuba yagenda ahubwo kubera ko the lack of knowledge hari ubwenge bwabuze igisha abantu uko babyara nuko bakoroka nuko barera nuko babasha kugira capacity yo kwa fordinga urwo rubyaro igisha abantu uko bahindurirwa imibereho standard of living of people ikazamuka standard y'imibereho yabo ikazamuka bakabasha kuba kwibeshaho yego so ibyo byose rero uzaba urimo urakora akazi k'Imana niyo mpamvu ari abantu hari ikintu njya ntemera ntago nemera abantu bigisha abantu kubitangaza bagatinda ariko noneho sinanakunze abantu bigisha kwihana ibyaha gusa bikabaho ngaho mwihane no kwihana bigisha abantu bihane nibyo ariko bigishe n'umumaro wo kwihana nibamara kwihana hari umugisha ubategereje hari imigisha yabo bagomba kuyigeramo niko Imana yabwiye Aburahamu iramubwira iti va mu gihugu cya so na nyoko nukuva mu byaha ibyo ngibyo twabigereranya nabyo kwa Setera mu kubapagani asohokemo agende urwo ni urugendo ni process hari ibyo wigira mu rugendo hari ibyo uzamenyera mu rugendo uzahura n'abantu wige kubana n'abantu uzagira gute mu rugendo uzagenda ngo nugerayo nzaguha umugisha nugera numara gushika umaze gushika ahantu hakwiriye
hari ibyo wize, hari ibyo kwigishije, hari ibyo wakiranutsemo, hari ibyo wihanganiye, kwihangana kwawe kwarazamutse ku gipimo cyo hejuru. Hanyuma nzaguha umugisha, nibwira imigisha igera muri 7, nzogeza izina ryawe, nzaguhindura umugisha, uzaguhesha umugisha, nzawumuha, uzagusabira umugisha, uzakuvumaza muvuma. Ariko uyu munsi wa none umuntu arihandagaza ngo njyewe, ngo iyo nkozeho, ngo Imana ihita ikwica, urinde ese ntazi no ntazi no kwikura ku ikibazo ugasanga ntabwo ntazi ubundi wa muntu uzabona arahari karakansa cyane ati ngiye ndavumana ubundi se nicyo ijambo ry'Imana ritubwira ubu iyo ni self defense arimara ari protecting amafuti ye kugira ngo atinyishe abantu bene abo bantu akenshi abari abanyamafuti menshi cyane ntibazi na Kristo so rero muri uyu murimo muri ibi bintu by'Imana muri hari ibice ibyo bintu bitatu abantu bagomba kubyitaho ntibagira ibintu byose mu mwuka oya nuko bimeze aha hantu mushumba urakoze cyane yaba twagiraga abantu beshi babashumba cyangwa bayabwiriza butumwa afite imyumvire iri mu bwenge inkibi byarushaho abantu niba hari ikintu kigoye kibabaje kinatumye abantu batizera Kristo babona ko abantu b'abakristo ari ibigoriki reka nkoreshereje dufite igitutsi ku bantu batizera batize Imana batayumva kuko bavuga bati n'umujye mu bakristo mugiye gushaka y'ubugoriki n'ukubera iki nuko habaho kuva kubigishwa nabigisha baba bafite ubumenyi budafatika buri ntabwo noneho akumva ko igihe cyose ibyo azavuga bizahereraho akibagirwa ko mu buzima bwo kuba umukirisitu hari n'ubuzima bwo kurya uzabanza kubushaka hari n'ubuzima bwo kugira ngo uzajye gukora research wabanje kubimenya ntabwo uza researching utarize twibuke ikintu Paul yavuze yaravuze ngo nuko murusheho gushaka no gushakashaka kumenya none uzarisacinga utazi oya ntibishoboka utumva utazi bwizajya gusaka noneho abantu bakumva ko cyane igintu cyose bizakorerwa hari ikintu giherutse kumva bazanshaka ko tubwira urubyiruko ruduteze amaso a inkumi n'abasore ngenze umuntu ntavuze mwizi n'ufite imyaka 42 amaze icyo gihe cyose avuga ko Imana umwuka wataramubwira ataramubwira izina ry'umukobwa azarongora ngaho rero birakaze cyane amaze afite imyaka 42 ategereje ngo kumva umwuka w'Imana Imana imubwiye ijwi ubwo abahanuzi yarabamaze ngo ry'umukobwa izina ngo natavuga mu izina umukobwa uyu nguyu ngo ivuge ngo mwana wanjye riya kalashabayala n'uyu ndamuguhaye ni ikibazo gikomeye cyane natamwumva ntabwo azarongora mfite undi mukobwa nawe ntavuze mu izina wavuze ati njyewe mu gihe Imana itaranzanira umusore umeze gucya na gucya na gucya na gucya na gucya na gucya sinzarongorwa aba bantu iyi ni Imana bakorera bizeye uyu niwo mwuka bavuga cyangwa n'ubuyobe n'uburindagire Hosea 4:6 ngira ngo naho ngaho havuga ngo my people are perished because of lack of knowledge ngo abantu banje bishwe no kutamenya birice kandi kumenya kwashyizweho kumenya kwashyiriweho abantu ngo bamenye twahawe ijambo ry'Imana niyo constitution dufite twahawe ijambo ry'Imana kugira ngo abantu baryige bige bamenye ubwenge bagira ibyo bamenye ariko abantu ntibashaka kwiga ijambo ry'Imana ntibashaka no kwigisha ijambo ry'Imana bibire ngo bampanurire mu mpanurire nibyo bibereyemo ariko ijambo ry'Imana iravuga ngo mwifuze amata adafunguye ari ryo ijambo ry'Imana kugira ngo barere mukure mugere ku kigero gikwiriye cy'igihagararo cya Kristo ariko abantu bashaka utuntu two turingoshyo buriya ari umuntu umwe ejo twari turi kuvugana aravuga ati ibintu byo guhanura bimeze nko gutera abantu ikinya kuko iyo bakubwiye ngo uzagira gutya hano ni ikinya ariko iyo umuntu avuye mu kinya ese ubuzima burakomeza so aba bantu batinze kuri iyi misozi ngo bategereje ngo Imana imbwire nzarota nzagira gute ariko reka babwire ko ni Imana zivuga ari nyinshi bakwiriye kumenya Imana zivuga ko nabwo ari nyinshi ibyo abantu barabizi
abatabizi bagomba kubimenya yeah. Imana zirahari ariko hari Imana yeah. Data wa twese imwe imwe yeah. So ese ni Imana ubundi yavuze ukuriye no kumenya amakuru ufite wayabwiwe n'Imana yaremye ijuru n'isi ese ni gute uzamenya ubundi yuko wayakuye ku Imana yaremye ijuru n'isi nuko azaba ari muri ya constitution dufite azaba ari muri ya mu ijambo ry'Imana ibintu bidahuye ni ijambo ry'Imana bitari mu ijambo ry'Imana ntabwo ari ukuri. So uyu musore rero yaratinze agejeje muri 42 ati ntegereje ndakubwiza ukuri uwo ngubo nibunamuzi uzamubwire ko atazigira yumva iryo jwi ntabwo bizemera yazi ko ndu mupagani ngo ndu munyamubiri oya ubundi Imana ivuga kenshi bibiliya muri yobo aravuga ngo Imana ivuga kenshi nubwo abantu batabyita ivuga kenshi ivugira mu nzozi ivugira mu ijambo ryayo iravugira no mu maranga mutima y'umuntu ariko abantu ntibabyitaho ariko kandi kimwe mu bintu Imana itakivuga itanagiye umwanya rwose ni ibintu byo kuvuga ngo izaba teretere yeah. Yatanze ubwenge yaduhaye ubwenge yavuga yo guhitamo ikibi n'icyiza yaba yaba yukurikiraga iki kiganiro yaguhaye ubwenge bwo guhitamo ikibi n'icyiza iyo umuntu aje imbere yawe umenya niba ari mwiza cyangwa ari mubi ukavuga ati kubwa amaranga mutima ndagukomeje ari kubizi ko bizaguhinduka cyangwa ubyiyumvamo ko byaguteza ingora n'umutima rimwe ukagusimbuka birashoboka kandi niba ari n'umuntu mwiza akenshi nibyiza bigucika kubireba ukavuga uti ntago yujuje ibi nibi nibyuzuye ibi nibyuzuye ariko kandi uri kureba uruhande rumwe kandi hari urundi ruhande wirengagije rushobora kuzuza ibyo byose so rero habaho habahubwo nubujije cyane mu rubyiruko turabyujije cyane nka bashumba dukunda gusengera abantu n'abavuga butumwa wenda namwe muhura nabyo gusengera abantu bahaza ati rwose nsengera harimo n'abajya banzanira nk'amafoto afite nk'amafoto 5 abo bose bari kuri pending barategereje noneho ati uyu nguyu ndebera uw'Imana ihitamo bene ibyo ngibyo byerekana urwego rwawe rw'ubujije n'urwego rw'ubujije si n'ubwenge kuko bigaragaza yuko uteme utiga kandi mpita nshungana mpita nkubaza ngo usengerahe mpita nkubaza ngo umushumba wawe ninde kuko birashoboka ko ushobora gukusengera ahantu batiga ijambo ry'Imana bagendera mu cyubuko cyo hejuru hanyuma bakabatwarira mu kigare kubwa inyungu z'umuntu runaka ugasanga ntabwo ari mu nyungu z'Imana kuko hari abantu baje mu nyungu zabo bataje mu nyungu z'Imana bityo kandi bene abo bagira n'abayoboke benshi kuko abantu ntago bakunda ibintu bikomeye bikakaye bibakomeza bakunda utuntu turaho ngaho two kubahendahenda ndetse no kubabeshyabeshya buryo kinyuma kirirukana cyane kandi abantu bagikurikira ari benshi kigira abafana ariko kandi gitsindwa vuba ntago kiramba ku isoko so rero nuko bimeze abantu baraho ngaho bategereje ngo Imana izabashakira Imana izabahitiramo no niba ari business ugiye gukora it's okay ushobora kuvuga uti okay ngiye gusenga Imana inyobore ndashaka gucuruza ibintu ubundi ukunda iki ibyo wiyumvamo ibyo ukunda nibi ibyo ukunda bikwattractinga izo nzozi wakomeje kugira inshuro nyinshi nibyo wakabaye ukora yego ariko kuko runaka acuruza bino nange ndashaka gucuruza bino kuko runaka akora ibi nange ndashaka gukora ibi no mwuka were cyo aho ngaho ushobora kumuza ukamugisha inama akakwereka icyo gihe ushobora kugira inzozi cyangwa se Imana ishobora kugutumaho cyangwa se nawe ubwawe ariko niba namakuru wakiriye aho hose ukuriye kumenya wowe urabyumva gute mu marangamutima yawe niki uri kumva wakira cyane kuko Imana ikorana n'amarangamutima yacu cyane mu gihe ariko amarangamutima yawe ukunda kuyashora mu ijambo ryayo mu gihe ukunda kutindana n'Imana utinda mu by'Imana ariko iyo witindira mu mubiri no muri mu ngeso za kamere zawe witindira mu isi mu byureba mu byubamo mu bo mugendana aho ngaho ushobora no kuyoba rero reka tubwize abantu kuri tubabwire gutyo tubabwire ko bakuriye kujijuka bakiga ijambo ry'Imana rizabayobora rizababwira nta hantu uzasanga umuntu yagiye ku musozi kubwira Imana ngo mana mpereze uriya n'ababurahamurika yarabwiye ati genda muri bene wacu hari ahantu nzi haba abantu b'umutima bantu bubaka bakubaka jyayo rwose ntuge barabarambagiza uyu munsi wa none mbere iyo habagaho kurambagiza umusore yarambagizaga umukobwa agendeye ku kintu cya mbere agakiza yego
agakiza uyu muntu afite agakiza icyakabiri umuco ese uyu muntu afite umuco ibyo bintu byabaga bihatse ibindi ariko uyu munsi wa none umuntu abanza kureba umuryango aturukamo umuntu areba amafaranga yinjiza amashuri yize ibyo nabyo ni byiza nta wabyirengagiza ariko ntago ari byo biri priority hari biri priority rebe umuntu urebe nibakijijwe gukizwa ntago babipima ariko barebera ku ngeso cyangwa se imbuto imbuto ziragaraga rwose umwembe wera imyembe icunga rye icunga avoka yera avoka ntabwo avoka ishobora kwera indimu ntabwo ishobora kwera umwumbati oya imbuto zirahari ziragaragara noneho rero kandi urebe umuco afite ese uyu muco uhuye n'umuco wa Gikristo niko umukristo akuriye kumera aho ngaho umuntu nakubene uwo numubona ufatireho ufatireho ariko kuvuga ngo utegereje ngo Imana ngo izambwira ni bande yabwiye aba bakozi bayo bose bo muri bibiri ni bande umuntu Imana yazaniye umugore numwe na Adamu yarabyutse asanga wenyine yarabyutse asanga amureye ruhande nigeze kumva umuntu akomeza nuko byagenze niwe wenyine noneho hari igihe nigeze kumva umuntu atanga ubuhamya ati Imana ngiye umugore wanjye narahuye nawe ati Imana irambwira ati n'uyu nguyu noneho nza kumukurikirana numvise abyigisha ahantu henshi atanga ubwo buhamya nza kumukurikirana ndavuga ngo ariko tuganire ubundi mbwiza ukuri Imana yaragutereti wagize ahantu kuko wumva ijwi rikubwiye ati oya atuze ukuntu nabigenjeje nizere ko atari bumbone kandi ntabwo namuvuga noneho arangije uzi ikintu yakoze buriya abatanga ubuhamya bose siko babavuga ukuri abantu batanga ubuhamya kugira ngo bamenyekane kugira ngo se bigaragaze rwose ariko buriya biriya bintu nabyo ndabona ari ibintu by'ububwa cyane aho hantu basigaye banaza bakanabeshya bakanibeshya bakabeshya bakanibeshera ariko bene abo ngabo Pawulo yarabavuze muri Timoteyo yarabavuze bazaba bafite ikigenderero noneho rero arambwira ati njyewe naramubonye ari umwana mwiza ndangije aji atashye mfata moto ndamukurikira ndamukurikira arenga nange mukurikira arataha ahantu yatashye nange ndangije ndahabona noneho nyuma nge ndahindukiza moto ndataha ngeze mu rugo ndamubwira ni Imana yakumpaye yanyeretse ahantu taha yanyeretse n'urugo rwanyu dore inzu imeze gutya na gutya aramubwira byose n'ikindi gihe akajya agendayo akajya areba rimwe yitaruye aho hantu abona se afite ikibazo n'icyo kibazo ahita mu telefone ati nabonye papa wafite n'icyo kibazo Imana yakungabije hari abantu bateretswe muri ubwo buryo hari abantu babwiwe muri ubwo bagiye bateretwa bakaze umuntu akaza ati Imana yarakunyeretse Imana yarakumpaye Imana rwose ugasanga umukobwa avuye hasi cyangwa se umusore avuye hasi kuko n'abakobwa barabikora ibyo rero ujye witondera umuntu aza kubwira ngo Imana yambwiye ngo bakoresha ubwenge nimubura ubwenge nzabata niko ijambo ry'Imana rivuga ubwenge burakenewe muri byose kandi biroroshye cyane biravuga ngo kubaho uwiteka nibwo ubwenge kandi kuva mu byaha niko kujijuka amen wenda reka duse ihumure ntabwo ibi bintu twakomeza kubivuga ngo bishire kuko biraryoshye twerekeza ku musozo reka tubwire abantu pastor tuvuge ngo umwuka ukorera mu mubiri. Yes. Kandi umubiri n'ubugingo ba mu mubiri. Ni kuvuga ngo ibintu byose ari naho hantu nshaka kuvuga aka kantu wende kanagasoreza. Bakobwa muri gushaka babyeyi bagabo muri guterinda buri munsi ngo ni umwuka. Ngo ni umwuka. Umwuka ukabyara batanu ukabyara 10 ukabyara 12 ngo ni umwuka uri kukubwira. Ngo habyara Imana hakarera iyindi. Wokabyara uwo mwuka nawo ugende urebe uzakurekeza kubyara gusa ndagira ngo ibintu byose twibuke ko ubwenge n'umwuka ni ibintu bigendana pastor usoza n'iki kintu ndagira ngo ukigire ikibwira abantu ikintu nabwira abantu ni ugukuza impande zose ni ugukura mu buryo bwose
no gukura mu buryo bwose ijambo ry'Imana riravuga ngo byanditswe byose byahometswe n'Imana kandi bigira umumaro wo kwigisha abantu no kubemeza ibyaha no kubahanira gukiranuka kugira ngo umuntu w'Imana abashyitse ageze ku kigero gikwiriye no kuvuga ngo reka ijambo ry'Imana abantu bige ijambo ry'Imana niba uri mu rusengero rutigisha ijambo ry'Imana ugasanga bibera mu buhanuzi gusa butari mu ijambo ry'Imana ngo uhaye uburenganzira nta kibazo usasokemo ujye ahantu hari ijambo ry'Imana amen abantu bige ijambo ry'Imana bamenye basobanukirwe kandi abigisha nabo mwigisha abantu ijambo ry'Imana mudaca hejuru mwigisha abantu inzego zose impande zose urubyiruko rwige nakunze hari itoro nigeze kugeramo sanga urubyiruko rwigira ukwarwo aba papa n'aba mama bigisha uko bigishwa ku ingozi zubakwa abana bakagikwaba ibyo kandi bigahoraho abantu batwumva babashumba mureme ibyo bintu mwigisha abantu mu matsinda abantu biga ijambo ry'Imana barushaho gukomera burya amatorero nabonye akomeye mwisi afite n'ibikorwa bifatika na amatorero afite ijambo yigisha ijambo ry'Imana ariko ahandi uzasanga wanduzi bwinshi cyane ugasanga nibyo bihoraho uzasanga ubuzima bw'abantu budahinduka yego rero bika abantu bige bamenye ijambo ry'Imana niba utari wamenye ijambo ry'Imana ntuge mu bintu birebire ntushake kugira ngo abantu basomye babirica hejuru bagukorereho ubufindo menya ijambo nutamenya uzapfa uzize kutamenya kutamenya utazi ngo hariya kiriya cyapa ntago bahanyura ukahanyura byanga bikunda ucibwa amande ntago uvuga ngo sinarimbize of course ikindi gihe nyine ntago wongera ubwo rero aho kugira ngo ugwe mu mutego utaruzi byiza umenye wige usobanukirwe hanyuma rero ukuri ukuze impande zose ukure mu bwenge aribwo ariho nashobora kugamwa mu mwenge mu bugingo sibyo ukure mu mwuka umwuka wawe ukure hanyuma kandi ukure no mu mubiri umubiri wawe umenye ko ugomba kwitaho no kugira ngo umenye ko ari amaboko y'Imana agomba gukora hano mwisi Imana iba umugisha Imana iguha umugisha pastor yes turagushimiye ko kuboneka ku Humure TV Imana iguha umugisha ku bw'icyo ukoze ibi bintu ukoze cyangwa se ibi abantu imitima uhuguye reka twemere ko iri jambo riguye mu butaka butoshye naho habaho no mu mahwa ariko twemere ko mu butaka butoshye iri jambo rizambera kandi rigakoza imbuto nyinshi Imana iguha umugisha kubwo kuza ntabwo Pastor Janvier ari ubwa nyuma ageze ku Ihumure TV n'ikindi gihe ari kumwe namwe hanyuma abakunzi bacu ba Ihumure TV reka tubabwire ngo mwarakoze cyane umusanzu wanyu wo kuduha amaso mukadukurikira ndetse twongere kukubwira ngo utarakora subscribe ongere uduhe iyo nkunga turagushimiye wowe uduteze amatwi ndetse n'amaso Imana iguha umugisha amen